muri ibi birori hamwe n'abashyitsi twatumiye kugira ngo twifatanye n'itorero mu ikoranabuhanga mu gusoza aya mahugurwa bumazemo yaberaga hano kuri Hilltop agamije guhugura no kubaha ubumenyi cyane cyane urubyiruko n'izi ntore z'ikoranabuhanga kugira ngo tuzabashe kuzuza inshingano mwahawe zo guhugura no kwigisha abaturage no gusaba gukoresha serivisi z'ikoranabuhanga mu tugari dutuyemo. Gahunda y'intore mu ikoranabuhanga yitwa Ambassadors Program ni gahunda ya Leta ishyira mu bikorwa na Minisiteri y'Ikoranabuhanga na Innovation ndetse n'abafatanyabikorwa bagiye bubona kandi bagiye bunahura nabo icyumweru cyose. Iyi gahunda ikaba igamije kongera umubare w'abaturage bakoresha ikoranabuhanga na serivisi z'ikoranabuhanga zaba iza Leta arizo twita e-government services cyangwa iz'ubucuruzi business services. Ahenshi abenshi bakunda kubyita abikorera ariko ntawe ubyikorera, si byo? Iyi ni politiki ya Leta yo kugira ngo abaturage bafite ubumenyi bwo gukoresha ikoranabuhanga ijyanye na gahunda ku isi yose yo kugeza interineti kuri buri wese. Gahunda y'intore mu ikoranabuhanga yashyizeho urwego rwo guteza imbere ubuzima n'imibereho y'abaturage b'abanyarwanda. Twakomeje kugaragarizwa imibare yo kugira ngo tuzagere kuri miliyoni eshanu ariko tukagira ngo twihe intego irenze miliyoni eshanu kugira ngo nibura mu bihumbi bibiri na makumyabiri na kane urubyiruko rwose n'abantu bakuru cyangwa urubyiruko bazabe bafite ubumenyi bw'ikoranabuhanga. Nagira ngo nk'uko dukomeze tugize mu rubyiruko tuzashyirwa mu tugari twose nk'uko uyu munsi dutangiranye utugari ijana na cumi tukazahugura abaturage mu bumenyi bw'ibanze bw'ikoranabuhanga buzabafasha kwisabira serivisi zose z'ikoranabuhanga no kuzikoresha. Gahunda ya Leta mu ikoranabuhanga izaziba icyuho n'ubumenyi buke mu ikoresha ry'ikoranabuhanga. Imibare irimo iragaragaza ko umunani n'ibice icyenda ku ijana by'abaturage bonyine aribo bafite ubumenyi fatizo mu ikoreshwa ry'ikoranabuhanga nk'uko bigaragazwa na raporo ya EACC5. Iyi gahunda y'intore mu ikoranabuhanga yitezweho kuzamura ubumenyi mu ikoranabuhanga ku kigero cya 60% umubare w'abaturage bafite guhera ku myaka 15 kuzamura hagendeye kuri gahunda n'ingamba za Leta za National Strategy for Transformation. Niyo mpamvu hategerejwe gukorana n'urubyiruko rurangiza kaminuza mu rwego rwa entrepreneurship ngo rufashe abaturage aho batuye mu tugari guhugura umubare munini w'abaturage kugira ngo tugere kuri iyo ntego ya NSC1 twihaye muri gahunda y'amasezerano azamara mu mwaka umwe. Ku bufatanye bwa Minadoc, RDB ndetse n'uturere twose twafashe ku ikubitiro mu cyiciro cya mbere utugari 110 tuzakoreramo urubyiruko 110 rwatoranyijwe hanyujijwe mu bizamini ndetse n'ibindi byiciro bizagenda bikurikiraho kugeza utugari twose mu gihugu tugezweho. Murumva ko dufite inshingano nini kugira ngo tubashe kugera ku tugari 2188. Reka tongere nshimire abafatanyabikorwa harimo Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu, Minisiteri y'Urubyiruko, Rwanda Development Board, RISA, GIZ, ICDL, DOT Rwanda n'abandi bafatanyabikorwa bafashe iya mbere mu gushyira iyi gahunda y'intore mu ikoranabuhanga kugira ngo izagere ku ntego twiyemeje yo kugira umubare munini w'abaturage bafite ubumenyi bw'ibanze mu ikoranabuhanga. Ndashimira kandi abafatanyabikorwa bateye inkunga iyi gahunda y'amahugurwa barimo MTN na Airtel ndetse n'abatanze amahugurwa bose nk'uko bagiye babitugaragariza. Turizere ko uru rubyiruko ruzagera ku nshingano ruhawe yo kuzahugurira abaturage ngo tugere ku ntego twiyemeje. Aya mahugurwa yari agamije kubongera ubumenyi n'ubushobozi kugira ngo bazabashe kuzuza inshingano zo gutanga serivisi munafatanyije n'inzego z'ibanze mu turere ndetse munamu
guhugura abaturage kugira ngo babashe kumenya uko bashobora kwisabira serivisi. Amahugurwa bahawe cyangwa izi ntore bw'ikoranabuhanga zahawe ari mu byiciro bine. Icya mbere ni amahugurwa yo kumenya gutanga no kwigisha gukoresha serivisi. Tunyujije ku rubuga rw'irembo cyangwa n'izindi serivisi tukagiye dukunda z'ubucuruzi. Icya kabiri ni amahugurwa yo kumenya neza gukoresha mudasobwa. Ibyo twaba twifatanyije na ICDL. Amahugurwa yo kwigisha kwihangira imirimo no kwiteza imbere mu kwigenerwa serivisi. Hanyuma icyiciro cya kane akaba ari kwiyongeraho uburere mboneragihugu. Turakangurira ibigo bitanga serivisi z'ikoranabuhanga ubufatanye muri iyi gahunda kugira ngo serivisi batanga zigere ku baturage binyuze muri iyi gahunda y'intore y'ikoranabuhanga. Ariko n'ibindi bigo bisanzwe bitanga serivisi zisanzwe turabikangurira kugira ngo bikomeze kurushaho kwifashisha ikoranabuhanga kugira ngo izo serivisi zirusheho kwegerezwa abaturage. Iyi gahunda kandi izunganira n'ubwiyongere bw'ibikoresho by'ikoranabuhanga birimo telefoni ngendanwa kugira ngo ayibone ko ejo uruganda ruzajya ruzikora rwafunguwe ku bufatanye n'ikigo Marathon ndetse no kongera umubare w'abaturage batunze mudasobwa ku bufatanye n'ikigo cya Positivo kugira ngo bize bifasha abaturage kwegerezwa no gukoresha ikoranabuhanga. Mu gusoza nagira ngo nsabe urubyiruko ruri hano intore mu ikoranabuhanga rugiye gushyira mu bikorwa iyi gahunda y'intore mu ikoranabuhanga kuzakorana umurava inshingano muhawe kuko mwabirahiye no kuzakorana neza n'inzego z'ibanze kuko twese dusengera umuyobozi umwe. Ugomba gufasha abaturage guhabwa no gutanga serivisi ndetse no kutubera abajyanama mu buvugizi mu ikoranabuhanga kuko izina bahawe ribyigaragariza. Ndagira ngo muri aka kanya mufashe kwakira Minisitiri w'Ubutegetsi bw'Igihugu akaba n'umushyitsi.